Nkuko kubyibuha cyane bigira ingaruka, burya no kunanuka cyane nabyo bigira ingaruka zigiye zitandukanye. Harimo nko kugira amaraso make, aryo bishobora gutera umuntu ufite ibiro bike guhora arwaye umutwe cyane. Harimo kugira ubudahangarwa buke, bikaba byatuma buri indwara yose ikuzahaza cyane. Kugira isereri rya hato na hato, kugira umunaniro, ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye. Nkuko mugenda mudusaba ibyo twazabwira ubutaha, kandi nkuko mugenzi wacu yabidusabye, uyu munsi ngiye kwereka uburyo wabyibuha mu gihe gito. Reba iyi video kugeza irangiye, ubundi utaza gucikwa n'ibintu byagufasha kongera ibiro mu gihe gito. Iyi ni Saneza Show. Ndagusuje ukurikiye Saneza Show muri aka kanya, nizere kumeze neza. Njyewe nitwa Uwacu. Muri iki gihe abantu benshi bugarijwe n'umubyibuho ukabije kubera ubwoko bw'ibyo kurya dukoresha mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ugasanga buri muntu abwira undi ku isukari ari mbi, amavuta ari mabi, kubera gutinya umubyibuho ukabije. Nyamara kugira ngo umuntu abeho neza, akenera amavuta, amazi, isukari n'ibindi byinshi bitandukanye. Ariko ibintu byose bigomba kuba ku rugero, kuko iyo bibaye byinshi cyane byakwangiza umubiri wawe, kandi niyo bibaye bike cyane nabyo byawangiza. Mu gihe winjiza kalori nkeya kurusha izo umubiri wawe ukeneye, ukomeza kugenda ugabanuka uko bwije uko bukeye. Iyo bibaye inshuro nyinshi, ukazashiduka uri munsi y'ibiro bikenewe. Ubundi kalori bisobanuye igipimo cy'imbaraga twinjiza mu mubiri tuzivanye mu byo turya cyangwa tunywa. Noneho tuvuga ko umuntu afite ibiro biri munsi y'ibikenewe, iyo ufashe ibiro byawe noneho ukagabanya uburebure bwikubye ubwabwo, noneho ugasanga igisubizo kiri munsi ya 18.5. Urugero, mfite uburebure bwa metero imwe n'ibice 63, kandi mfite ibiro 60. Kugira ngo menye n'ibiro byanjye biri mu rugero cyangwa biri hasi, nzafata 60 ngabanye 1.63 ukubye 1.63. Ahangaha mbonye 22.5. Maze ukareba niba imibare ubonye iri munsi ya 18.5. Aha kuri urugero twakoresheje, urabona ko imibare tubonye iri hejuru ya 18.5. Bisobanuye ko afite ibiro bikwiriye nta kibazo, kuko dusanze ari hagati ya 18.5 ndetse na 25. Kandi niho ugomba kuba uri mu gihe ufite ibiro bikwiriye, ntuge hasi ya 18.5 ndetse nturenze 25. Niba rero ubikoze, umubare ubonye ukabona uri munsi ya 18.5, urumva ko uri munsi y'ibiro bikenewe ku mubiri wawe. Kugira rero ngo ubyibuhe, ni uko ugomba kwinjiza kalori nyinshi ku munsi kurusha izo umubiri wawe utwika buri munsi. Ubu rero tugiye kubwira uburyo buzagufasha kubigeraho. Icya mbere, kunywa amazi menshi. Ujye unywa amazi mu gitondo kare mbere yo kugira ikindi kintu ufata, kuko ayo mazi aragenda koza igifu n'amara, bigatuma imyanda yose yarayemo ivamo, bigatuma wumva ushonje. Ibyo rero bizagufasha, kuko usanga kenshi abantu bananutse batinda kumva inzara. Niyo mpamvu kunywa amazi ubyutse bizagufasha gusonza ukabyumva, bigatuma urya. Icya kabiri, guhitamo ibyo kurya n'ibyo kunywa bifite kalori nyinshi. Mu gihe ushaka kubyibuha, ugomba guhitamo ubwoko bw'ibyo kurya n'ibyo kunywa bifite kalori nyinshi. Mu ifunguro ryawe rya buri gihe, ugomba kugerageza ugakoresha ibi bikurikira. Amata. Amata yuzuyemo ibinure, proteine na vitamine. Amata kandi arimo isukari ya lactose, ari ihinduka glucose ndetse na galactose mu gihe kigogorwa, ari byo bivamo imbaraga. Niyo mpamvu mu ifunguro rya mu gitondo ugomba gukoresha amata, ukayanywa yonyine cyangwa ukayanywa mu cyayi, ndetse niyo waba uri bunywe igikoma ugashyiramo amata kugira ngo ubone kalori nyinshi. Avoka. Avoka zirimo ibinure, niyo mpamvu wayikoresha uyisiga ku mugati mu gitondo cyangwa ukayirya nka salade, cyangwa nanone ukaba wayikoresha ku ifunguro ryawe ry'amanywa cyangwa rya nijoro. Yawurute. Yawurute irimo ibinure, proteine n'izindi ntungamubiri. Niyo mpamvu wajya uyinywa mu gihe wumvise ushonje kandi atari amasaha yo kurya, kugira ngo nujya kurya ize kuba yavuye mu gifu ushobore kurya. Imbuto.
Imbuto nyinshi ntizitinda mu gifu kandi zigira kalori nyinshi. Niyo mpamvu ugomba kumenyera gukoresha imbuto mu gihe cyose ubona zitari bukubuze kuza gufata ifunguro ryawe masaha usanzwe urifatiraho. Twavuga cyane cyane nk'imineke kuko igira kalori nyinshi. Hari n'ibindi bitandukanye bikungahaye kuri kalori nk'ibirayi ndetse n'ibindi. Icya gatatu, itoze kurya. Mu buzima bw'umuntu ahora yiga ibintu bishya ndetse akanabyitoza kugira ngo abimenyere. Niyo mpamvu no kurya ugomba kubyitoza kugira ngo umubiri wawe ubimenyere. Akenshi usanga abantu bafite ibiro bike badakunda kurya cyane, noneho umubiri ukagira ukabimenyera ugasanga ariye akantu gato ahise yumva haza. Kandi mu by'ukuri atari uguhaga, ahubwo ari uko yamenyereje umubiri we kurya duke. Niyo mpamvu rero no kugira ngo umubiri wawe umenyere kurya ugomba kubiwutoza. Ugomba gutangira rero kwiga kurya atari uko ushonje, ahubwo ari uko ugomba kwinjiza kalori nyinshi. Kandi mu bihe bibanza bizakubangamira kuko uzajya urya wumva utari wasonje, bitume wumva urya utaryohewe cyangwa se numara kurya wumva utameze neza. Ariko ntugomba gucika intege, ahubwo ugomba gukomeza ukabikora kugira ngo umubiri wawe uzagere aho ubimenyere. Icya kane, kurya inshuro nyinshi. Mu gihe ugomba kwinjiza kalori nyinshi ku munsi kandi utaramenyera kurya ingano y'ibyo kurya iruta ibyo wari usanzwe urya, ugomba kurya kenshi ku munsi. Kuko abanyarwanda benshi tumenyereye kurya gatatu ku munsi, mu gitondo, ku manywa na nijoro. Niba ushaka kubyibuha, ntabwo ugomba kurindira kugeza ku manywa cyangwa nijoro nta kindi urafata. Ahubwo hagati y'ifunguro rya mu gitondo n'irya ku manywa, ugomba gushaka ibindi bintu ufata ariko bidatinda mu gifu ngo bikubuze gufata ifunguro rya ku manywa. Icyo gihe wafata nk'imbuto, ubunyobwa, yawurute, n'ibindi bitandukanye ndetse bukabikora hagati y'ifunguro rya ku manywa n'irya nijoro, kuko bizatuma winjiza kalori nyinshi ndetse n'umubiri wawe umenyere kurya bihagije. Icya gatanu, kongera ingano y'ibyo urya. Nk'uko nababwiye, umubiri wacu winjiza kalori mu byo turya cyangwa mu byo tunywa, kandi ukanatwika kalori nyinshi mu byo tuwukoresha. Niyo mpamvu mu gihe ufite ibiro bike cyane ugomba kongera ingano y'ibyo urya ndetse n'ibyo unywa kugira ngo umubiri wawe ubone uko winjiza kalori nyinshi kurusha izo ukoresha. Wakoze kubana natwe, nizere ko iyi video yagushimishije. Niba hari igitekerezo cy'ibyo twaza kubwira ubutaha, utwandikire muri comment. Wibuke gukora like, unakore na subscribe kugira ngo utazajya ucikwa na video zacu zagufasha mu buzima bwa buri munsi. Tuzasubira ubutaha. Bye bye.